Yes birumvikana katubasuze kuri mwe mwese mukomeje kugenda mudukurikira aha ngaha kuri Afri News Time. Muri aka kanya tugiye kuba tugaruka ku biri kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byumvikane ko kuri mikoro za Afri News Time muri kumwe na Byamungu. Nkaba ngarutse rero tugiye kwerekeza ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mirwano ikomeje guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanya bikorwa b'iki gisirikare ikigisirikare cya Kongo FARDC. Birumvikana ntago twari duherukanye kuri uyu muro yoboro wa Afri News Time, ariko muri aka kanya nkaba anongeye kuba nagaruka. Ni benshi bagiye bansaba kuba nagaruka cyangwa se naza kuba nabagezaho byinshi uko bihagaze ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbere yuko rero twinjira muri idoni ryo do ryaye makuru yacu, reka tubagezaho zimwe mu ngingo z'ingenzi zigize aya makuru yacu tugiye kuba atugarukaho muri aka kanya. Tugiye kuba atugaruka ku mirwano ikomeje kuba hagati ya M23 n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko akaba ari mirwano yerekeje ku ntego yo kwigarurira teritwari ya Walikale cyangwa se umujyi wa Walikale. Ni M23 rwose imaze kuba yatambuka peti yerekeza Pinga mu mirwano iremereye cyane tujye kuba twandi tugarukaho muri aka kanya. Ni nako kandi tutari bubatindire turibuze kuba tugaruka ku ubanye kuba Burundi burimo obagambo kabuza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwo iyo tuvuze ku Burundi tuba tuvuze ingabo z'u Burundi ziri kuba azambuka ziza hanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikoresheje umupaka wa Gatogoto. Turaza kandi kuba aturagaruka kuri bamwe bari kuba bazaha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baturutse muri Malawi, aho bari kuba bashikira ahanga hani muri Fizi hariya muri Ovira. Ibyo byose turaje tubiba avira inyuma ni byose ko bihagaze. Kandi ni nako turiboze kuba twababwira iniki wagina ziherutse kuba azakora ku uruyu mupaka uhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu ya Majyepfo. Niki wagina zimaze iminsi zikora? Niki kandi u Rwanda rwabaye rwakomeza kuba rwafata intasi zo kubutaka ziturutse ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse zikaza kuba zakwemera ko bamwe bari kuba bari gufatwa bari abo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Byose turaje tubibabwire. Niki kandi turubize kuba twababwira kubikoresho by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bivugwa ko byaje kuba byarengera muri M23? Aha ngaha ni he biri kunugwanurwa cyangwa se biri kuvugwa ko ibi bikoresho by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC byazanywe mu mutwe wa M23? Ni inama iteganijwe kubera ibuvira turibuze kuba twagarukaho. Ese izaba irimo bande, igamije iki ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ese ni ku ruhande rw'abasiviri cyangwa se ni ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Byose turaje tubibaramburire. Turaza kandi kuba atugaruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashaka gufunga imipaka yo ihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byose turaje tubibavire imuzi ni muzingo. Ariko se nanone turaza kuba dusoreza ku ngingo ivuga ko perezida w'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Chilombo Tshisekedi akomeje kwogoga amahanga, ariko asa naho atera imbabazi ati rwose mumfashe. Ni hehe yaba yaragiye? Ni muri Suwede. Muri Suwede se cyangwa se niki yagiye kuba yakorayo? Turaje tubavire imuzi n'imuzingo nabyo. Ibyo ubwato yabashe kuba yajya kuvugana ko bamukorera aha ngaha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bukaza bugashyirwa muri Kivu cyangwa se mu kiyaga cya Kivu kugira ngo babashe kuba genzura kiriya kiyaga cyangwa se ari amazi ku buryo ngo atazabasha kuba yakwigarurirwa cyangwa se Kivu ya Majyepfo na Kivu ya Majyaruguru, imiji ya Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma utabasha kuba wakwigarurirwa n'inyeshamba zo mu mutwe wa M23. Ariko se bimeze bite ingingo y'imari bamuciye kuri ubu bwato ko nayo yatumye asa naho arwara umutwe akazungerera bikajya irudubi? Yes mudukundire duhere ku mirwano ikomeje guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho uyu mutwe ukomeje kugenda wigarura ubutaka bwinshi hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa ibice byinshi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu abarwanyi bo muri uyu mutwe wa M23 intare za Saramwe zimaze imise kuva ku munsi w'ejo no mubanziriza w'ejo imirwano iri kuba
kubera mu gace ka Ipeti imirwano ikarishye cyane ni Ipeti ibarirwana n'ubundi muri iyi territoire ya Warikare kuri ubu bakaba bari kuba ababarizwa muri Pinga mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se muri Pinga ahantu mu midugudu igiye itandukanye cyangwa se aho bakunze bakwita imingi niyo bavuze imingi ni uduce twaha atuwe n'abaturage muri iri kariya gace cyangwa se zone tusa naho twakwita ko ari iya Pinga ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni nako kandi hari kuvugwa imirwano hakavugwa ukuza kw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ngabo za M23 amakuru adushikira nuko ku munsi wejo hari bamwe mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barimo rwose n'abafite amapeti yo hejuru ku rwego rwa Rieto n'abagera kuri babiri hamwe n'izindi ngabo zigera kuri 15 zose ziri potenza cyangwa se zijyanye mu mutwe wa M23 kubera iyi ntambara ya M23 bari kubona uko bo babashe kuba babiganiriza bamwe mu babakiriye muri M23 bavuze ko bo baje kubera ko bari kubona ko M23 ifite imbaraga kandi ko inarwanira ukuri bikaba ngari byo biri gutuma ifata uduce twinshi uko bukeye nuko bwije cyangwa se iyi gitero cyayo gihaguruka cyangwa iyo gihagurutse kidahagurukana ubusa byanze bikunze kigira aho gikura mu byimbo ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batibiricyo rero turabona ko M23 ifite imbaraga kandi kugira imbaraga zose nuko uba ufite icyo uharanira bati rero twebwe ihuriro risa naho ritafite intego imwe no kumva ibintu kimwe ibyo baharanira nicyo gituma tugenda dutsindwa umunsi ku munsi abangaba ntago batinye kuba bagaragaza ko muri FRDC ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bisa naho buri muntu akora inyungu akorera inyungu ku giti cye aho kugira ngo akorere inyungu z'igihugu bwite cyangwa se guharanira igihugu runaka ataho bamwe badatinya kuba bavuga ko bataje kuba basiga ubuzima bwabo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibingingo bakabikomoreza kubimaza iminsi bivugwa na bamwe mu bacancuro b'uruhu rwera ndetse na bamwe mu ngabo zaturutse mu bihugu bigize umuryango wa Sadeke aho batangiye kugenda basa naho bakaruta cyangwa se bakwepa iyi ntambara iri kuhuza umutwe wa 23 n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FRDC twababwira ko ni M23 ikataje rwose kuba yasatira Warikare cyangwa se umujyi wa Warikare ni M23 uko bukeye nuko bwije irimo yogoga amashyamba ya hariya dore ko iri kugaba ibitero itanyuze muri uriya muhanda wose ahubwo iri kugenda yiyemfiltra inyura hirya no hino ikaza kuba yahinguka aho ishaka kuba yakubita zimwe muri position z'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikahava zirukanse zijya mu mashyamba nabo bagakomeza basatira Warikare n'abaturage ba Warikare bafite ubwoba bwinshi cyane ni abayobozi bo mujyi wa Warikare batangiye kuba bahuruza ndetse bahuruza ikishasa bavuga ko Warikare niramuka ifashwe na M23 nta kabuza nta no gushidikanya ko kivuye amajyepfo nayo izaba yarangije kuba yashikirwa bati no wabashe kuba yabisobanura avuga tukati M23 nibasha kuba yagera muri Warikare neza neza bizarangira itangiye kuba yakata yerekeza kujya kugota Bukavu ate kandi bizaba bishobotse ati rero uko tubibona nubwo dutanga inkuru za igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kigire icyo gikora kugira ngo tubashe kuba habaho kuzitira M23 itabasha kuba yakwigarura Kivu y'Amajyepfo dore ko abenshi mu basesenguzi bure kuvuga ko Kivu y'Amajyepfo yo mujyi wa Bukavu utazagora M23 cyane cyane ko uyu mujyi M23 itazigera iwurebera izuba nkuko yarebereye umujyi wa Goma bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye izi mpamvu zo ntabwo tujye kuba twazivuga muri aka kanya ahubwo mu makuru yacu aza gukurikira turaza kuba twaba shiriramo izi mpamvu zigera nko kuri zingahe zose zituma umujyi wa Goma M23 itarawatatse ariko ikaba ishaka kuba yakwataka
mugeza abayamaze kuba yakwigarurira warikare izerekeza neza neza mu kujya gukuramo bukavu hanyuma ifunge neza ku buryo ugoma izaba isigaye mu kintu bita akamashu Ibuko byifashe rero ku mirwano iri kugenda ihuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri ibi bice tuvuze biri muri territoire ya Warikare mu dukundire tujye ku mupaka wa Gatogoto ahangana umupaka uhuza Repubulika na Demokarasi ya Kongo n'u Burundi hari gukorwa iki hari kugenda hambukira bamwe mu Barundi n'insoresoro zivuye mu gihugu cya Malawi zije muri FDLR hanyuma zikaba aziza kuba zaruhukira muri territoire ya Fizi ahanga hani muri Uvira aha niho bari kuruhukira bari kuza bambaye civile byose imbunda ziri kuzanywa mu bwato zikambukira muri Tanganyika n'ibindi bikoresho bigashyirwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma aba basore bahagera bamara kugera muri Uvira bakajya mu bigo bya gisirikare mu bihe by'ijoro nta ubabonye bagira bagahabwa imyenda n'ibikoresho ubundi bakaboneza muri FDLR ni nako kandi ahangaha tubijyaniranye na yange ngo twababwiye hari inama iteganijwe muri Uvira iteganijwe muri iyi minsi icyakora nta amakuru twabashe kuba twatara neza ntago babashe kuba bakwendiketinga nyirizina itariki uyihitemo inama ishobora kuba izaberaho ariko iyi nama irateganijwe hariya muri Uvira ni inama tubijyaniranije n'ubundi nabo bya bindi twababwiye inama ishaka kuba yafunga umujyi uhuza Repubulika ngo umujyi mumbabarire nako uhuza n'umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo murabyumva nuri ya mupaka uhereye ahangaha muri za Kamanyura aho ngaho mu karere ka Rusizi za Bugarama ukaza ukazamuka za Rusizi ya mbere Rusizi ya kabiri ukakubita hariya mu kumazi ya Kivu hariya muri Bukavu aho hose Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashaka kuba yahafunga bitewe ngo nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo yakomeje gucakira amakuru avuga ko hari bamwe bari guturuka mu Rwanda bajya ku mutwe watwirwaneho baba bawijyaniye inkunga runaka nkuko urwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje kugenda ishinja u Rwanda ko ifasha umutwe wa M23 kuri ubu noneho igiye kuba yakuturavuga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igiye kuba yakwegura ibirego bisa naho byongera kuba byashinja u Rwanda ko noneho rwo ifatakanyije n'umutwe wa rwirwaneho ngo ifite ibimenyetso by'imyenda ya gisirikare ndetse ni magurede n'izindi mbunda ntoya zijya zikoreshwa mu kwambuka aya mazi magufi ya y'umugezi wa Rusizi zikambuka zerekeza mu misozi ya Zawovira ahangaha mu gace gatuwe n'abanyamurenge barindwa n'umutwe wa rwirwaneho Ibi ngibi rero bikaba bivugwa ko iyi nama igiye kuzabera hariya muri Uvira igiye kuzafata icyemezo cyo gufunga uyu mupaka mu minsi mike igiye kuba yaza. Ese ni Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishobora kuba yafata iki cyemezo kikaza benshi bavuga ko cyaba gitunguranye kandi atanari cyiza ku baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bajyaga mu Rwanda guhaha n'abanyekongo bakajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhaha ibyo bakeneyeyo atariko biraza kuba byaba ingora wahize mu gihe iki cyego cyafanako iki kibazo cyafatwaga ku nzego bwite za politike ariko kiraba kigiye kugira ingaruka ku baturage bati rero ni ikibazo kitari kubuze cyangwa se imyanzuro itari kubuze kuba imeze neza cyane ku ruhande rw'abasivili Reka tubabwire ko n'ubundi ku hashize iminsi itatu ku munsi w'ejo ubanziriza n'uwabanje mbere yaho bamwe mu bawagina groupe bamaze iminsi bazenguruka ku mupaka uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ahangaha muri iki gice
na nubundi cya Rusizi ni imisozi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyamara ababashe kuba abagerageza gukurikirana aba banyaruhu rwera cyangwa abawagena ngo bari barimo bapima profondeur cyangwa se uburebure bw'uyu mugezi ugabanije u Rwanda na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo n'umugezi wa Rusizi, ngo kugira ngo barebe igihe icyo ari cyo cyose bashaka kuba bagaba ibitero ku Rwanda uburyo baha imyitozo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bwo kuba bakwambuka uyu mugezi. Aya ni amakuru ari official rwose, ngira ngo abenshi bakorera kuri iyi mipaka ihuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane abasiviri bo ku mpande zombi babashe kuba babona abo banyaruhu rwera rwose bagendagenda aho ngaho ku mazi, bagenda bareba uko ihifashe ahari harehare n'ahaba hari hagufiya, kugira ngo babashe kuba bagaba ibitero ku Rwanda babifashijemo ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tunyarukire gatoya ku ubwato, noneho dusana hariho dusoreza, ngira ngo ingingo zose twabashe kuba twababwira tuzinyujijemo zose twihuta cyane. Dusoreze ku nkuru ivuga ko Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ni perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akomeje kugenda yogoga amahanga ajya gushaka ibikoresho byo kuba yakwifashisha kugira ngo ahangane n'izi ngabo za M23 zikomeje kuba zakwigarurira ibice cyangwa se ubutaka bugiye bugiranye ku mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu akaba yaraherutse kuba yagirana ibiganiro na sosiyete imwe iyo muri Sweden ikora ibijyanye n'amato, ngo yasanze aho yagiye anyurayo hose yifuza ubwato buhambaye bwaza bugakorwa bugakorerwa hariya ibukavu, ariko ibikoresho bimwe na bimwe bihambaye bikava muri iyo sosiyete ngo yabashe kuba yakumvikana ni sosiyete ikorera mu gihugu cy'u Sweden, hanyuma ngo niyo yabashe kuba yamuca amafaranga makeya cyangwa se amadolari makeya aho yabashe kuba yanyura ahose. Ariko amakuru agenda dushikira nuko aya madolari nkuko avugwa nayo yabaye ikibazo kuri Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ukurikije iyi sosiyete amadolari yamuciye, dore ko amakuru ajya hanze aravuga ko yaciwe biliyoni esheshatu z'amadolari ya Amerika kugira ngo babashe kuba bamukorera ubu bwato. Icyakora n'ubwato bwaba bufite ubushobozi bwo kuba bwaba bufite aho batwara ubundi bwato buri munsi yabwo igihe cyose haba habayeho gutabara, ku buryo ubu bwato ubundi butwawe n'ubwo bwato bunini bahita babukuraho bakabushora amazi rwose bugasa naho bupanuwe cyangwa se kubazi nabasha kuba nabaza abazi tereme za gisirikare bambwira ko bushobora kuba bwatwara ubundi bwato buri bukabutwara ngo hejuru n'ubwato bwaba bukozwe cyangwa se bukoranwe ikibuga hejuru y'ubu bwato ku buryo bwatwara ubundi bwato ubutoya bugera nko kuri 20 ku buryo ngo bashaka kuba bakwataka bakoze igitero cyo mu mazi rwose bagahita babuhirikira ubwo buri hejuru babuhirikira mu mazi, hanyuma bakataka ngo batonze umurongo utambitse icyo bamwe bita muri military terminal abayita extended, niko babashe kuba bansobanurira bati kandi n'ubwato bushobora kuba bwagwaho cyangwa se bwarandingaho helikopta byibuze imwe, kandi n'ubwato ngo bushobora kuba bwarasirwaho izimbunda ziropinga cyangwa se zisharinga zirasa mu ntera ya kure ngo uhereye ku mbunda ya 82mm ukajya kuri 120 cyangwa se 1070 ukazambura no kuzindi mbunda zirimo ziriya zishobora kuba zaharasinga indege cyangwa se zarasa indege mu kirere zirimo za 14 for Bararu n'izindi za 14 single Bararu n'izindi zigiye zitandukanye. Rero ubu bwato Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yifuje bukaba buri ngo mu giciro cya biliyoni esheshatu z'amadolari ya Amerika. Ibi byose rero amakuru nuko twamaze kuba twamenya ko agaciro k'izintwa ubu bwato byatumye na n'ubundi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi bikurikije ingengo y'imari amaze kuba yakoresha mu ntambara ahanganyemo na M23
byatumye ava ku ngingo yari yavuze gukomeza ibiganiro ni sosiyete yo muri Suwede ikora amato ayibwira ko rwose ayo mafaranga ari hejuru cyane ukurikije ibihe Republika Iharanira Demokarasiya ya Kongo irimo byumvikane muko ibyo kuba yanagusiya naba ni sosiyete yabashe kuba yabivamo bitewe n'agaciro ka bwato mu madorari bari kuba bamusaba nguko uko amakuru yacu ahagaze muri aka kanya reka tubasezeranije kuza kubana namwe mu makuru yacu aza gukurikira ari nako kandi tudahwema kuba twavuga ngo utarakura subscribe yabasha kuba yayikora kandi abagwasha kuba babananwa natwe mu makuru yacu umunsi ku munsi cyangwa se kuva ubungarutse kuri Free News Time mwabasha kuba mwakora share mugasharinga makuru yacu hirya no hino kugira ngo tubashe kuba twakubaka Free News Time niba muyikunda cyangwa se mukunda amakuru agiye kuzajya acaho umunsi ku munsi ndabashimye imaze na ikomeze kuba mugisha mbasezeranya ko ari akagaruka mukanya mu makuru aribuze gukurikiraho bye bye muhahe muronke imana ikomeze kubagwiriza imigisha itagabaneje.